Icyumweru cyangwa se cya nyuma mu Rwanda n'ubundi bizi mikemukamo harimo kwitegura imikino ibiri ni imyitozo imeze gute muri rusange ku bakinnyi b'imbere n'abandi baba joinings ni imyitozo imeze neza kuva twatangira kugeza uyu munsi tumeze neza turakora neza bakokuru bwanje imyitozo imeze neza kandi nkuko nimiza muri equipe twiteguye neza intego ya mbere si yanjye ngo ni equipe muri rusange ko dukeneye gutsinda akenshi bagiye tubona amahirwe yo kwikarifiye sobavuga ko intego ni ukwikarifiya kandi nkanjye nk'umukinnyi ukina usatira ni ugushobora ibishoboka byose nkabona igitego cyangwa agatanga assist kandi kubwanjye ndabona bishoboka kuko turakora neza buri munsi ku munsi baraduha barabitwigisha nabwo kubwanjye amahirwe arari ko nzabikora neza navuga ko ubu confidence yarazamutse kuko equipe itangiye gutsinda confidence irazamuka kumvira umutoza kandi cya mbere kuko agacyacu turumvikana kandi iyo umutoza azanye ibintu turabyumva neza so turabizi ko dufite abanyarwanda ideni kandi tugomba kuribavamo ko yagenda kose so bavuga kubwanjye twiteguye neza kandi tuzaba ibyishimo muri iyo mikino ibiri turimo turategura ni ikibuga cyiza mu bibuga bigezweho ku isi nacyo kirimo kuko ni cyiza kiradufasha gutegura match kuko tuzakinira mu byatsi tuzaba ko ari ikibuga cyiza cyane kandi hamwe n'imyitozo kuko bigenda bwira ko bukeye kiradufasha kandi tuzatuma kwitegura neza match ziri imbere ngiye mu n'ubushize narabivuze baza bataza twacyo bitutwaye kuko umukinnyi mwiza igihe cyose arwanira umwanya we so baza tuzakina bataza tuzakina kuko uyu mukinnyi mwiza ubundi ushaka umukinnyi gucalenginga si challenge iramutse ije byabaye byiza naje nabyo nacyo byabyo twari ko kubwanya na kimwe na kimwe bintwaye baza bataza na kimwe bintwaye nasanze abasore bose bameze neza kuko bari batangiye imyitozo mbere yaho equipe imeze neza umwuka ni mwiza muri rusange yego birashoboka cyane turabyizeye niyo mpamvu tutabyizeye twaba turi gupfusha igihe ubusa ariko turabyizeye ko byose bishoboka sinzi gusa abakinnyi bwo niba bahari bazagaragara wenda ubwo ntarahura nabo ariko niduhura nishimiye kuba naranga umukinnyi uwo ari wese wadufasha so ubu nzabona nzamutanga ubuzima meze neza nta kibazo champion imeze neza ikipe yanjye imeze neza turi ku mwanya wa gatatu turi ku mwanya wa kane ni shampiyona ikomeye kubera ko imyanya hafi itanu yose ya mbere amakipe arushanwa iminota rimwe kandi ni shampiyona iri kuri rwego rwiza so numva ni imikino itatu yari ishize nakina harimo imikino ibiri ibanza nari nagize ikibazo cya desheri ariko byarashize so amubwira nawe so navuga ko inshuti ari umwe still gusa nk'uko mwese mubizi iyo habayeho yuko ujya kuba umukinnyi w'umunyamahanga ahandi hantu bitanga challenge so I think ko izo challenges zigenda zinyubaka mu buryo bumwe cyangwa ubundi ibyo si ibyanya byo kuba natanga igisubizo gusa uko mbyumva nta mukinnyi wavuga ngo ni uko aturuka ahangaha cyangwa ahangaha ibyangombwa ni uko umukinnyi agomba kuba ari hejuru so nk'uko bivugwa babongeramo nk'uko babongeramo ntibakina nk'uko banabongeramo bagakina so ni ahantu hose ko naho nyine naho habamo umubare w'abanyamahanga so ntekereza yuko ibyo si ibyanya byo kumenya icyiza kurusha ibindi navuga ko tumeze neza mu mwuka ni sawa abari batangiye mbere twabasanzemo ntabwo byari bigoye kwiyadaputa muri gurupe kuko n'ubundi dusanzwe tuziranya benshi nawe kugeza ubu ngubu ni sawa cyane wowe ubwawe imyitozo cyangwa imyitwarire muri ekipe y'igihugu imeze gute navuga ko kugeza ubu ngubu ni sawa turiteguye twiteguye neza twiteguye guhangana n'uko dusanzwe tubikora navuga ko ibintu byose aba ari amahitamo y'umutoza niko yabibonaga kandi ntabwo namujajinga igihe cy'umuntu iyo kigeze n'ubundi ajyamo kandi akabikora neza navuga ko ni imana yamfashije no guhozaho birangira n'ubundi nongeye kugarukamo kandi n'ubungubu nditeguye gufasha igihugu cyanjye navuga ko nasohoje amasezerano na kugeza ubungubu nta kipe murabona mfite ariko iminsi mike irajya ahagaragara narasoje niyo mpamvu naje na mbere impamvu navuga ko ari intego zanjye muri rusange hari icyo wenda nifuza kugeraho hanze y'igihugu kirenze kuko byinshi narabibonye byo mu rwanda nashaka no kugerageza hanze y'igihugu mu mezi ndebe ko nagera kuri level nifuza kuba ndiho ntekereza ko umupira utagendera ku bintu by'abanyarwanda cyangwa abanyamahanga kuko na mbere bahozeho rero kuba harageze igihe cy'abanyarwanda kikaza kikajyaho byari politiki wenda y'ikipe
ariko kugeza ubu ngubu navuga ko ni byiza kuko biri gufasha na competition irazamuka muri rusange so navuga ko ngiye kubwange ni byiza kuko natwe abajya gukina hanze n'umuri tuba tugiye muri iyo competition tu yo guhangana n'abanyamahanga kuko natwe tugenda nk'abanyamahanga navuga ko ni byiza cyane kuko biratuma amakipe n'umuntu azamuka ku rwego rw'isi.